Mbahaye ikaze rero nanone mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kuganira ku makosa abantu benshi bahuriraho mu guteka umuceri. Umuceri ni kimwe mu biribwa bidakunzwe kubura ku meza y'abantu benshi mu isi. Icyifuzo abantu bose bahuriraho ni ukurya iki kiribwa gifite icyanga. Gusa hari amakosa abatetsi bakora mu guteka umuceri atuma uyu muceri utakaza icyanga cyawo. Icya mbere, gutekera mu nkono ifite indiba ya paseri nto. Iyo utekeye umuceri mu nkono ifite paseri nto ntabwo ibasha kubika ubushyuhe. Ibi bigira ingaruka ku muceri utetse bigatuma utaryoha neza. Icya kabiri, ibipimo bitari byo. Mbere yo guteka umuceri ugomba kubanza gupima neza amazi. Iyo amazi agiye munsi yagenwe umuceri ntabwo ushya neza. Iyo urenze igipimo cyagenwe uratoha ugahinduka nk'umutsima. Umuceri ugomba gutekeshwa amazi angana na mililitiro 240 z'amazi kuri garama ziri hagati y'175 n'185 z'umuceri. Icya gatatu, kutaronga umuceri. Burya kutaronga umuceri ni amakosa. Dusubiye mu myaka yashize urasanga abantu bose bararongaga umuceri kuko wabaga urimo imyanda. Ariko ubu bitewe n'uko imiceri myinshi iva mu nganda itunganyije neza ntabwo abantu benshi bakiyironga. Ibi bigira ingaruka rero kuko iyo umuceri utaronze uwutetse uhita urema urufuro rukaza gutuma ufatana. Icya kane, kutumutsa umuceri. Yego birumvikana ntabwo abantu bose bafite ibikoresho byabigenewe byo kumutsa umuceri, ariko ibi ntabwo bisobanuye ko umuntu atagomba kuwumutsa umuceri. Iyo umuceri utereye ku mashyiga ukawutereka ahantu hari ubushyuhe butari bwinshi bituma wumuka ukanongera icyanga. Icya gatanu, gukoroga umuceri. Ni amakosa kunyuza ikiyiko cyangwa umudaho mu muceri ku mashyiga. Gukorogera umuceri ku mashyiga bituma ufatana bikaba byatuma ushirira udahiye neza cyangwa ugahinduka nk'umutsima. Icya gatandatu, kudashyiramo umunyu. Nibyo ko igihe utetse umuceri ushyiramo akunyu gake ukiri ku mashyiga, kuko iyo udashyizemo umunyu bigabanyiriza uburyohe. Gusa ibi ntibikuraho amahitamo y'umuntu ku giti cye kuko hari n'abadakunda umuceri utarimo umunyu. Ngayo ngo ko rero mugire ibihe byiza, kanda subscribe na share, uduhe comment na likes, mugire ibihe byiza.